Yesu Kristo ashimwe. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Bene data, tubana buri gihe mu bihe byiza byo gusenga, aho uherereye hose, aho waba uri mu Kristo mwene data w'itorero Irayono Mountain Church mu Rwanda, inshuti zanjye by'umwihariko mwese ndabashuje mu izina rya Yesu. Ndabinginze dufate umwanya wo kuba imbere y'Imana, tubanze tuyishimire aho igejeje ikora ibyo yakoze. Imana ihabwe icyubahiro, Imana ishimwe. Imana yagize neza, yarakwimanye, yaranyimanye, yarakurengeye, yaragutabaye. Ibyo byose wabirebesheje amaso yawe, niyo mpamvu utabura icyo ushima Imana. Dufite byinshi byatuma tuza imbere y'Imana tugashima, kuko twabonye Imana igira neza, ari umutabazi. Izina ry'Imana yacu rihabwa icyubahiro. Iki gitondo tubanje Imana hose muri byose, tubanje Imana ku bacu no ku byacu, tubanje Imana ku babisha bacu, ipangurure imipangu yabo baraye bapanga, ndetse yishwanyuze yiburizemo mu izina rya Yesu Kristo. Mwa kino gitondo nyemerera ufate umwanya uzirikane kugira neza kw'Imana ku buzima bwawe, ufate umwanya wongereye wibuke iby'Imana yakoze, nurangiza uyizamurire amaboko uyibwire uti Imana ndagushimiye. Imana ishimwe cyane. Muri kumwe na Bishop Leonira, umushumba w'itorero Irayono Mountain Church mu Rwanda. Turacyari muri teme yacu igira ite Uwiteka niwe byiringiro by'abizera. Twasanze Uwiteka ari we byiringiro by'abizera, kuko ari we ubarengera. Uwiteka ni umutabazi wacu, Uwiteka ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Uwiteka niwe ukurikirana intambwe z'abamwiringira ndetse n'abamushakana umwete bakamubona. Imana ishimwe cyane. Nyemerera rero muri aka kamwanya dusome ijambo ry'Imana. Turasoma urwandiko, rwandikiye Abaheburayo, ibice 13. Reka duhere ku murongo wa 5, niho twumva icyo ijambo ry'Imana riri butubwire neza. Titire yanditse ngo guhugura kutari kumwe, ni ukuvuga ni uguhugura mu buryo butandukanye. Ijambo ritangiye ritubwire ngo ntimukagire ingeso zo gukunda impiya, ahubwo mujye munyurwa n'ibyo mufite. Imana ishimwe. Aha ngaha batubwiye kudakunda impiya mu buryo bwo ko ushobora gukunda amafaranga bigatuma unahemuka. Iyo umuntu atunga ntanyurwe, icyo ufite ntikikunyure, ahubwo ibyo ufite ukabihora ubigaya, biba ari ikibazo. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo ntimukagire ingeso zo gukunda impiya, ahubwo mujye munyurwa n'ibyo mufite. Kuko ubwayo yavuze iti sinzagusiga na hato, kandi ntabwo nzaguhana na hato. Imana ishimwe. Nicyo gituma tuvuga dushize ubwoba tuti Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya. Umuntu yabasha kuntwara iki? Imana ishimwe. Ijambo rero riratubwiye ngo Imana ubwayo yarivugiye ngo sinzagusiga na hato, kandi ntabwo nzaguhana na hato. Imana ishimwe. Imana nimba itagusiga, ni uko itaguta muri situwasiyo iri komplike, ni uko itaguta mu buzima runaka utabasha kuvamo. Rwose Imana ntabwo yagusiga. Imana ntabwo yagusiga. Ni ijambo ryayo riraguhamirije ngo sinzagusiga na hato. Humura, ntabwo Imana iri bugusige muri iryo korosi ryagushobeye. Ntabwo Imana igusiga muri ako kabwibwi urimo.
ntabwo Imana iri bugusige muri uko gusuhuza umutima no kwinyoza bya buri kanya. Ijambo ry'Imana riravuze ngo sinzagusiga na hato. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Twizeye Imana y'inyembaraga, twiringira Imana ifite ububasha n'ubushobozi. Niyo mpamvu yirahiriye iravuga ngo sinzagusiga na hato. Irabizi ko uri umunyantege nke, irabizi ko nta kuntu wibereyeho. Niyo mpamvu iguhamirije iri jambo ngo sinzagusiga na hato, sinzagusiga na hato, kandi sinzaguhana. Ntabwo Imana yaguhana, ntabwo yagutererana, ntabwo yaguta mu maboko y'abanzi bawe. Ntabwo Imana ibyo yabikora. Sinzaguhana. Irabizi kigutereranye ikaguhana. Irabizi ko wahinduka urwo baseka. Irabizi ko hari abakoresha fete yo kukwishima hejuru. Irabizi ko wabura inzira yo kunyuramo. Imana irabizi, irabizi ko ibiremwa bigukikije biguhiga bikomeye cyane. Rero Imana niyo mpamvu ivuze ngo sinzagusiga na hato, kandi sinzaguhana na hato. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ijambo riravuze ngo Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya. Imana ishimwe. Muri bimwe byatumye tuvuga ngo Uwiteka niwe byiringiro by'abizera, twasanze ko Uwiteka ari we udutabara. Niwe utabara abizera, abiringiye, abizeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo, nk'umukiza ubakiza buri munsi, ubakiza mu kaga no mu makuba, ubakiza mu madeni no mu burwayi, ubakiza mu ntambara zitandukanye. Uwiteka niwe byiringiro bizima. Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya. Imana ishimwe. Ntago watinya kuko we ubwe yivugiye ngo sinzagusiga, sinzaguhana na hato. Imana ishimwe. Ijambo riravuze ngo umuntu yabasha kuntwara iki? Umuntu ni ikiremwa, nawe uri ikindi. Umuntu ahumeka umwuka Imana yamuhaye, nawe urahumeka umwuka Imana yaguhaye. Ayiwe, Imana ishimwe. Impamvu bakugirayo bigapfata ubusa nuko hari icyo Imana wowe yakuvuzeho, kandi nuko wowe watura ukavuga mu kanwa kawe ngo mfite Uwiteka ni umutabazi wanjye, sinzatinya. Iyo watuye iryo jambo ukavuga ngo Uwiteka we uri umutabazi wanjye, sinzatinya uriya munyamagambo, sinzatinya uriya murozi, sinzatinya uriya mugambanyi, sinzatinya uriya umpiga. Ese Uwiteka we, umuntu yabasha kuntwara iki? Kandi ngufite. Wowe ushyiraho akandi kajambo uti kandi ngufite. Umuntu yabasha kuntwara iki? Kandi ngufite, kandi umbereye amaso, kandi uri kundwanira, kandi bino bintu bireba. Umuntu yabasha kuntwara iki? Intwari ku rugamba yururukana ingabo zayo, yarangiza ikakurwanirira, ikakuneshereza, nawe ukuzura amashimwe, ukajya mu bantu ukavuga uti ndashima Imana, nabonye urugamba rukomeye, ntabaza Uwiteka arantabara, aranteturura rukomeye. Imana ishimwe kuko yavuganye nawe ngo sinzagusiga, sinzaguhana na hato. Imana ishimwe. Nuhumuro, nushikame, ntabwo Imana izagutererana, ntabwo Imana izagusiga, ntabwo yagusiga muri iryo korosi ry'ibyo bibazo, ntabwo Imana yagutererana muri abo banyamagambo bagushinyikiye, ntabwo Imana yagutererana muri abo bantu bagukorera dosiye amanywa na nijoro, ntabwo Imana yagutererana. Umuntu ntacyo yabasha kugutwara. Icya mbere nuko umenya ko Uwiteka ari we byiringiro by'abizera. Uwiteka niwe byiringiro by'abizera. Uwiteka niwe byiringiro by'abizera. Uwiteka niwe byiringiro by'abizera. Ni umutabazi, ni umurengezi wabo, ni umufasha wabo, kandi arabakurikirana, akabakurikiranira intambwe z'ibirenge byabo n'ubuzima bwabo, no muri fica yabo akageramo bo bataragerayo. Imana ishimwe. Uwiteka niwe byiringiro by'abizera. Shalom, shalom. Ineza yawe ku mwana w'umuntu